Uyu munsi mama yadutekeye ibintu biryoshye. Cyane. None se ko umukozi ko mutamuhaye? Ese ubwo ngubwo umukozi ngenzi icyo bari bumuhe? Umukozi se buriya mugira ngo ni ngombwa ko tumuha? Reka reka, abakozi ntabwo bino bintu baba barabimenyereye, niyo mpamvu nta mpamvu yo kubibaha. Ahubwo mwebwe nimwirire. Kandi muryoherwe. Ngo none se iyo umuntu ariye ibintu atamenyereye agira ikibazo? Agira ikibazo. Ubwo wenda mama ari butubwire ikibazo agira. Reka reka, nimwirire, nimwirire. Se iyo umuntu atamenyereye ibintu nyine aba atarabimenyereye, nta n'impamvu yo kubimuha. Sibyo? Nyine mwe muri kubyirira kuko mwabimenyereye, naho we ntabyo yamenyereye, nta mpamvu yo kubimuha rero. Winyicaraho, genda ujye kwicara hirya iriya kuko uvuye kurya imigati. Mbega N'imigati. Umureti wari uryoshye we! Twariye umureti n'umugati we. Mubuzwa n'iki kuriya ko abakire mubayeho neza, se ko njye mutamaye? None wari warya umugati cyangwa iwanyu imireti ibayo? Cyabikoze urankoreye kwa ngofero kwa tukuye he mama, kanigendere. Twebwe turya imireti n'imigati na ji tukanywa. Nye n'icyayi byose mujye munywa. Ubu se njye mwagiye muba, nanjye ngumva ko Yesu agira neza. Mbega se mwebwe ibyo ngibyo muba mubizi? Umugati. Mwebwe ntabwo muba mubizi. Naribi mama, ntacyo mujye munyihera n'igikoma ninywera. Bamenyereye Ibikoma kurya ibijumba rero. Ibikoma byaba ari ibintu tumenyereye. Bamenyereye kurya ibijumba. Mujye mwimwe wewe, ibikoma uzajya tubiguha bimwe. Bamenyereye kurya ibijumba rero iwacu. Murakoze, ngaho nimusubire mu nzu. Twebwe twamenyereye kurya akagati. Ye, murakoze, ngaho nimugende mujye mu byanyu, nanjye mumvire mu myenda nimesere. Ko wariye nk'umuntu uri kwiyuhagira, sinagiye mu nzu niza kuguha. Akini teta gorata teta pete tuzana umutima bro tutashaka pizza. Akira rero matasa, tuze gutekera abana icyayi. Ndabikora mabuja. Muri kumva namwe? Yego. Saa sita babatekera icyayi. Yego. Aya mata mama nsigiye ngo mbatekere icyayi ntacyo mbaha, ngiye kuyanywa njyenyine. Cyarikoza kubera pebe yanzaniye ku mugati ndamuha mu gitondo, mwanyutse murya imigati n'imureti mbareba, ntabwo mwamaye. Aya mata se ntabwo arimo mwasize ngo dutekeremo icyayi? Mwamuhamagaye akaza akakibaha, agiye mutareba nimubwira akakibaha. Nyuma mwadusigiye ngo tuyatekemo icyayi. Nayo mbaha hagati yanjye nawe turi burebe. Mwadutekeremo Muri icyayi burebe. se ubu ngubu yaduye tujye turanakitekera niba wanze. Nababwiye hagati yanjye namwe turi burebe, uri burebe undi mwumvise, nimugende mwegereye muhabe njya kugiteka ninyite. Yewe, mubeshya ko ndayanywa ye, maze tutavuga turayamaze, turayamaze. Akireka tubashyire kino gishashi nabo bagiye guteka, mwakire mujye guteka icyayi cyanyu. None se ko nta mata arimo? Ibyo birabareba. Ese amata yagiye he? Turayamaze. Amata ntayarimo. Turayamaze, turayamaze. Umukozi turamurega kuri mama. Mama duheze, reba nta na make arimo. None ubu turanywa iki mu cyayi? Neza ubu ngubu turavuga ko twanyweye icyayi. Nimuceceka, mwibeshye ngo bimubwire turabonana. Turabivuga. Muravuga ngo ngwiki? Mwayanyweye mukayamara mubivuga, ubwo muramubwira aho yagiye ko kuba mwayanyweye. Twanyweye zo, twanyweye ibishatsi, si byo bya bintu duhaye. Yawe, mwibeshye mubivuge. Ibyago muri bugire ni uko muri bubivuge ejo mukagenda muhita, ejo nzabapasa. None ubu baravuga ati twanyweye icyayi, tuvuge ko twakinyweye nta n'amata na make twigeze Cyagiye tubona. simwe mwakinyweye. Si wowe uduhaye igishashi cyonyine se, twe tugeze tunywa Mwaba icyayi? iki munywa mu kimba icyayi, nimushime mubishime yuko mama wanyu ariwe wabahaye, ubwo mujye Mama naza turakurega. Mwibeshye mubivuge uwo munwa mudore. Urawudoda rero, turaza no kumubwira yuko wabuze ngo uradoda umunwa wacu nitukurega. Mubimubwira. Twe turakurega kandi urabibona. Yego. Amata yacu Gatiye? wanyweye. Uratudoda umunwa. Ndawudoda. Yesu. Jesi. Habaye noneho byataye umukozi batuzanye aha ngaha aradoda umunwa. Baratudoda umunwa niko atubyiye, ndetse byose. Abibwira mama azakwirukana.